Burya bavuga ngo gutwika kuri kino gihe bisaba kuba warakoreje akaboko ka Sekibi mu bintu byawe. Uyu ni Gapfizi Diamond God have mercy upon Platnumz waje guhinduka Kanyagazi. Yaje gutahurwa yuko mu ibanga rikomeye cyane yageze ryo muri Amerika guhura na P Diddy, uyu nguyu ufite ibirego birenga 1500. Uyu Gapfizi abantu bose bakaba babonaga atwika atwika akinira ku dukobwa, naho kumbi ni umutinganyi. Mu ijoro ryakeye nibwo umuhanzi, umukinnyi wa filimi, umukomediye, umukanishi w'amafirigo n'utundi tuntu twinshi tw'udukorikori tugiye dutandukanye, Ama G The Black, ngo yaje kugira icyo avuga, avuga ijambo ry'akaminuramuhini. Kuva ubwo Bruce Melody yasa amushwishwibiriza. Mbega Ama G The Black biba nko kuza gushakira amata mu matako y'agasamunyega. Kuva ubwo ngubwo ngo yahise amubwira: "Tukeneye iki?" Ama G The Black ati: "Nta kindi nkeneye, nkeneye collabo yonyine." Melody amupfunda cyangwa amutamika udufaranga tw'umuzibyo kugira ngo aceceke ikibazo cye. Ama G The Black kuva ubwo ngo agahinda karamwishe, yewe n'ubu ngo nibwo yakatuye, agira ati: "Melody yarampemukiye." Azi ikibazo kimwe, wowe Ama G The Black. Yes, Hakizimana Mani mwene Gabataranya Abudurukarimu na Bankundiye Guma. Safina. Guma guma guma. Kuri Televiziyo Rwanda. Yes. Hari ikibazo ugirana na Bruce Melody? Ndagifite. Kimeze gute? Cyo kunyiyemeraho. Yakwiyemeyeho? Yego. Mu buhe buryo? Bwo kuvuga ngo dukorane indirimbo nk'uko twabitangiye, akambwira ngo: "Ndaguha amafaranga uceceke ikibazo cyawe." Turarangije. Bizakemuka Reka gute? nywe ikawa, biramanuka. Bizakemuka gute? Ni ukuvuga ni ukwiyunga nyine. Ni ukwiyunga. None se kwiyunga bizasaba indirimbo cyangwa bizasaba ko ubyumva Nta bikakujyamo? nubwo njyewe nkundana na Melody kubw'indirimbo, ziriya ni haso twanyuzemo. Okay, urakoze cyane, nta kindi ndenzaho ubu. Ntabwo Ase ugaruka ubu ngubu kuvuga. Oya. Surebe ibintu nkoreye. Oya, ibiki se? Ariko nkubwije ukuri. Umbwije Uzi ukuri. impamvu nkubwije ukuri? Werukana kuvugana na Melody ryari? Ejo bundi yampaye n'100,000 ngo nceceke. None se niba Wa, buretse. Warabyakiriye se? Narabyakiriye. None se ubwo ikibazo se? Ariko se ngo nceceke? None se niwacecetse? Iyo nabikubaza Ubu nacecetse. Buretse. Iyo nabikubaza wari kubimbwira. None se ubu ni None se si wowe uvunduruye ibintu nari nacecetse? Wowe umuntu yaguhaye sambare, uraribitse, urikenyereyeho ngo mufitanye ibibazo. Ndakubonye n'umbonye. None ni ukubaceceka. Ntabwo.